commanders yarababonaga akabona n'abasirikare batarajya mu nzira imwe batarashyira hamwe ibitekerezo abakura mu Mutara abajyana hano hejuru mu Birunga papasi yo kubajyana mu Birunga zari ebyiri one hari ugutera uyu mujyi wa Ruhengeri itariki 23 z'ukwa mbere birakorwa ubwo ariko icyo yakoreye icyo was to impose his will on the enemy nko kwereka umwanzi ngo ntaho twagiye mwadutsinze mu Mutara turahava tuza mu Birunga ariko dushobora gutera Ruhengeri impose your will igitekerezo cyawe kimposing kubandi kimposing kubandi utekereza ko akurusha imbaraga niba utekereza neza niba ikitekerezo cyawe kiri noble kiri kizima impose your will as a leader nuko nkuko byagenze papasi ya kabiri yo kuza hano haruguru mu Birunga nubwo hatari heza bwose ariko kwari ukugira ngo yicarane na commanders be n'abasirikare be bavugane ababwire vision ye elaborating strategy ababwire uko ashaka ko barwana nuko ashaka ko babaho na character bagomba kugira na values bagomba kugira amenye abayobora nabo bamumenye therefore as leaders icyambere mugomba gusesengura neza no kumenya abo muyobora mugomba gusesengura neza no kumenya abo muyobora ese the youth muvuga uretse izina rimwe ryitwa youth ubundi the youth bameze bate barimo byiciro bimeze bite bahura na challenges zimeze zite bafite vulnerabilities zimeze gute bafite ibibazo bimeze gute ngomba kwitaho therefore as a leader know your people menya abantu bawo kumenya buyobora harabibeshya abayobozi benshi hirya no hino kuri isi muri Afrika yahura n'abantu batatu babiri bamubwira bati ibintu bimeze neza asoma ama raporo ngo ibintu bimeze neza everything is okay agatwara ibyo ngibyo akirirwa anywa za champagne ngo ibintu bimeze neza kandi barashize ntibabaho mu gitondo hakaza serija cyangwa kaporali riyatuna akamutunana akamuhambira kandoye ngo uva mu office ubwo nizakudeta zikaba zirabaye hirya no hino murazumva muri za West Africa n'ahandi hafi so iyo uri umuyobozi rero know your people abantu bawe bagomba kuko ugomba kubamenya ukabuzi ngo uyu ntashoboye iki afite izi imbaraga nahagarukira cyangwa se namubyaza mu iki cyangwa se nuko ngo urubyiruko rwacu rwumva nuko ruteye nibibazo ruhura nabyo ntabwo ushobora kuba umuyobozi w'abantu utazi uko bateye utabumva utabazi neza so you must know your people ugomba kubamenya ntabwo rugomba kubamenya gusa no your people must know you abantu bawo uri umuyobozi abantu bawo bagomba kumenya ngo utekereza gutya ukunda iki wanga iki naha ngaho ushaka kugana naha ushaka ko mugana mwese vision yawe ni yingiye ntabwo wagira vision uri wenyine ngo ugire igitekerezo uri wenyine ugitsimbarareho utagishyizemo abandi ngo mujyane ngo kizatera imbere no ntabwo cyashoboka ntiwagenda wenyine uri umuyobozi ugomba kujyana n'abandi mugomba kujyanira na mwese so ni ukuvuga ko umuyobozi ni wa wundi wiraho igitekerezo cye akijyanamo n'abandi ntagenda wenyine agenda mu buryo buri collective Wanu kio nasema wewe.
Ubushize twasoje tubabwiye ko Major Paul Kagame wari umaze kugera ku rugamba ndetse agahita anafata inshingano zo kuyobora urugamba nk'umugaba mukuru w'ingabo. Yahaye inshingano batayi Task Force yari yowe na komanda Twahirwa Dodo ihita yigarurira umupaka wa Gatuna. Hari tariki ya 28 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1990. Ubwo rugamba hakwari ukwereka Habyarimana n'ingabo ze ko RPA inkotanyi ihari ntaho irajya, kandi ko urugamba rukomeye ndetse na nyuma yahangaha biciye ku muvugizi wa RPF inkotanyi Bwana Tito Rutaremara ari Buruseli mu Bubiligi. Noneho yemeje kumugaragara ko umugaba mukuru watangiye ayoboye urugamba General Fred Gisa Rwigema yari yaramaze gupfa, ariko anatangaza ko muri ako kanya umupaka wa Gatuna wari mu maboko y'ingabo za RPA inkotanyi. Major Paul Kagame yahise ahindura uburyo bw'imirwanire kubera ko byagaragariraga buri wese ko hakenewe impinduka. Icya mbere yakoze kwari ukubaka sisiteme nshya y'ubuyobozi ku mirongo y'urugamba, kubera ko ubuyobozi bwari bwubatse mbere bwari bwamaze gusenyuka ku mpamvu y'uko abayobozi barwo bari bamaze gupfa. Nibwo yafashe umwanzuro wo kujyana igice kinini cy'ingabo ze mu Birunga akabavana mu gice cy'Umutara aho bari batangirije urugamba. Kujya mu Birunga mu mayeri ya gisirikare byari bifite impamvu nyinshi. Iya mbere kwari ukubona ahantu heza hafite umutekano ku buryo RPA inkotanyi yakwisuganya, kubera ko mu rugano hari ahantu ingabo za Habyarimana zitari guhirahira zibasanga. Icya kabiri kwari ugutesha umwanzi umutwe, kuko nubwo hari igice cyagiye mu rugano hari n'izindi ngabo za RPA inkotanyi zasigaye mu gice cy'Umutara. Ubwo nyine kwari uguhakaza ingabo za leta y'icyo gihe FAR. Mu makuru yatanzwe n'abatasi ba RPA inkotanyi icyo gihe bagaragaje ko mu rugano rwo mu misozi y'Ibirunga hari ahantu hanyaho ho gukorera gahunda zabo. Icyo gihe mu rugendo runini Major Paul Kagame ari imbere y'imirongo miremire y'abasirikare be yarahagurutse arabayobora berekeza mu Birunga, aho baciye mu nzira zo kuva mu Mutara kugeza mu rugano, baciye mu nzira iri mu duce dutandukanye twa Kiyombe zikomeza Muvumba zizamuka zigana mu Birunga, aho zakomereje ahitwa Cyumba zica Kivuye zigera ahitwa Ibutaro zikomereza ahitwa Rwabutama, aho zinjiriye mu ishyamba ry'urugano ruri hagati y'Ibirunga bya Muhabura na Gahinga. Iyi nzira ntiyagoranye kubera ko murabyibuka ko umupaka wa Kagitumba wari mu maboko ya RPA y'inkotanyi. Kuva Major Paul Kagame yatangira kuyobora urugamba yese ahindura uburyo bw'imirwano, aho intambara yavuye mu buryo bwa conventional war aho urwana n'umwanzi muhanganye ahubwo ishyirwa mu buryo bwa guerrilla war, aho noneho urwana ugamije gutesha umwanzi umutwe ukamurwanya umugendesha utari ahantu hamwe unamugabaho ibitero shuma atamenye iyo uturutse. Muri icyo gihe rero twarwanye urugamba nyakubahwa Perezida wa Repubulika araza mu by'ukuri adushyiriraho uburyo budasanzwe bwo kureba uburyo dushobora kuba twarwana intambara, atubuza kugira ngo turwane bya bindi abadutambagizaga bahoze batubwira bwa buryo yatubwiraga ngo buri conventional cyangwa bwo guhangana n'umwanzi kandi udafite ibikoresho bingana nawe, aduhindurira uburyo bw'intambara atwinjiriza mu ntambara y'inyeshyamba tukajya turasa bijyanye ahantu pozisiyo y'umwanzi bijyanye n'imbaraga dufite. Iyi mirwanire ya guerrilla war cyangwa se imirwanire y'udutero shuma yafashije RPA inkotanyi kubera ko mu ntangiriro z'urugamba leta ya Habyarimana yari ifite ibikoresho n'imbaraga kurusha RPA inkotanyi, ariko iyi guerrilla war yafashije RPA gukomeza intambara nubwo yari ifite imbaraga nkeya haba mu bushobozi bw'urugamba, ku mubare muto w'abasirikare ndetse n'ibikoresho. Ahangaha mu rugano ni naho hahise hashyirwa ibirindiro bikuru by'umugaba mukuru w'ingabo RPA inkotanyi, nawe aha abasirikare b'amabwiriza ndetse atangira n'umushinga mushya wo kongera kwisuganya ari kumwe n'abasirikare be no kongera kubongerera morale y'urugamba, kuko byagaragaraga ko morale yasubiye hasi. Aha mu rugano bahabaye igihe kirekire, inkotanyi zari zarasigaye mu gice cy'Umutara ndetse no mu Kagera zakomeje kugaba ibitero shuma ku ngabo za leta nk'ibitero byiswe ibya Rwempasha byo mu kwezi kwa 12 mu mwaka w'1990, aho mu buryo bushya bw'imirwanire bwa guerrilla war bataye 11 yarashe ku birindiro bya Rwempasha ndetse ranabyigarurira. Ariko kandi ingabo za RPA inkotanyi zanafashe mu duce twa Kaniga, Karama, Muhambo na Cyondo. Ariko kubera muri iyi ntambara y'ibitero shuma icyari kigamijwe kwari gutesha umwanzi umutwe na kwigarurira ubutaka byari birimo, icyo gihe ingabo za RPA inkotanyi zarasaga kuri FAR zikongera zigasubira mu birindiro byazo. Ibyo byari inshuro ya mbere mu bitero byiswe intambara ya Rwempasha ya mbere. Nanone ingabo za FAR zaje kugaruka mu birindiro byazo muri Rwempasha, ariko nanone ku nshuro ya kabiri mu bitero byiswe intambara ya kabiri ya Rwempasha inkotanyi zongeye kugaba ibitero ku ngabo za leta harimo batayo 17
yari yobowe na Komanda Marigenya Fred. Yari ifite kandi inshingano yo kurasa ingabo za Leta zari kuza gutabara abari Rwempasha baturutse i Nyagatare, noneho izindi bataye ebyiri arizo batayo ya kane ikaba yari yobowe na Komanda Mugabo bakundaga kwita Senior, ndetse na batayo ya cyenda yari yobowe na Karangwa Edouard nawe bakundaga kumwita Senior. Izi ngizi zazengurutse ibirindiro bya FAR byari Rwempasha barabarasa bagiraho bati ibirindiro bariruka. Abavuye Nyagatare baje gutabara baguye muri ambushi ya batayo ya 17 nayo ni batayo yari yabiteguye neza. Ibi bitero byombi byongeye gukanga Habyarimana n'ingabo ze, ndetse ku ruhande rwa RPA Inkotanyi morale yari yongereye, noneho hakwiyongeraho igitero cyari cyarigaruriye umupaka wa Gatuna, byatumye buri wese abona ko uburyo bw'imirwanire ya Guerrilla War yari igiye guha umusaruro RPA Inkotanyi, kuko FAR byari byatangiye kuyicanga ku rugamba. Nubwo yari ifite byose birimo n'intwaro zikomeye, umubare w'abasirikare bafite imyitozo y'akataraboneka ndetse banafite na support y'ingabo z'Abafaransa bari muri Operation Norwa. Ariko kuri taktike z'intambara RPA Inkotanyi yari hejuru cyane, ndetse mu minsi yari igiye gukurikiraho FAR yari igiye kubyibonera biyibaho. Mu by'ukuri ntago ari ibintu byatugoye, kuko ndibuka afandi bingira niwe wari uri imbere na force yari iri imbere, habaye akanya gato gusa abo twarwanaga nabo babarirutse tuza tubihu tubakurikiye duca hariya hari umurenge turakomeza tuza kuri uyu musozi hejuru. Mu by'ukuri abayobozi bacu wendo wari utuyoboye Dodo icyo gihe n'abafandi bingira sinzi niba bari bazi Gatuna, kuko tugeze hariya twese twaravuga ngo se Gatuna ni hariya Gatuna ni, ariko nyuma tuza kubona abaturage hariya hafi n'umurenge nibo baze kuza kutwereka Gatuna hwiri. Duhita tumanuka turagenda tujya Gatuna turwana urwo rugamba, ni nabwo twatangije urwo rugamba rwahangaha amaradi yarabivuga iki. Dukomezaho tugaruka mu mpande zo hirya dukora operations zacu zari zisanzwe. Muri izi ntambara za Rwempasha ingabo za RPA zakuye intwaro nyinshi n'ibindi bikoresho byo mu bwoko butandukanye byari bikenewe ku rugamba. Mu birunga mu mbeho nyinshi yo mu ishyamba ryo mu Rugano, ingabo za RPA Inkotanyi zemeye kuhaba. Iki ni kimwe mu biciro byishyuwe na RPA Inkotanyi kugira ngo ibashe kubohora u Rwanda. Aha mu birunga usibye imbeho, inzara ntiyari iboroheye. Arera abanyamuryango ba RPA Inkotanyi bakoze ibishoboka byose bashyira ibyo kurya abasirikare ndetse babashakira n'ibyo kwifubika. Ubuzima bwo mu Rugano hari byakugora kubusobanura utarabubayemo, gusa bawubayemo iyo bakubwira wumva ko butari bworoshye. Ariko nubwo bari bameze batyo bakoze ibishoboka byose bakomeza imyitozo ndetse no kuguma mu mwuka w'urugamba, maze umugaba mukuru w'ingabo amaze gushyira ku murongo ubuyobozi bw'ingabo n'ibindi byose bisabwe kugira ngo urugamba rurwanwe mu buryo bwa nyabwo. Noneho yahise ahugira ku gitero cyari kigiye kwereka isi yose ko RPA Inkotanyi atari agafuka imvugo rimwe, kuko icyo gihe Perezida Habyarimana nubwo yarahanganye na RPA Inkotanyi ntiyemereraga isi ko hari ikibazo afite, ndetse yanagaragazaga ko RPA Inkotanyi nta mbaraga ifite, ari abarwanyi bari aho badafite gahunda. Ariko kuri inshuro bari bagiye gufungura gereza y'umwihariko yafungiragamo abo yabaga ashaka kumvisha, ikaba ari gereza spesiyali ya Ruhengeri. Nk'uko byari mu miyoborere y'urugamba ya Major Paul Kagame, byose yabikoraga abanje kumenya amakuru y'aho yabaga ashaka kohereza ingabo ze, ngo ku rugamba iki cyari ikintu cyangombwa kuri we. Ubwo nibwo yatekereje kugaba igitero ku mujyi wa Ruhengeri, aho yanashakaga ko gereza ya Ruhengeri ifungurwa. Mu gitabo The Thousand Hills, Rwanda's Rebirth and the Man Who Dreamt It, cyanditswe n'umwe mu banditsi b'ibirangirire Stephen Kinzer, cyagarutse ku mateka y'ubuzima n'amateka byihariye bya nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Kikajya hanze mu mwaka 2008 niho Perezida Kagame yagarutse ku by'iki gitero, aho yabwiye Stephen Kinzer kuretse gufungura gereza ya Ruhengeri ariko cyari kinagamije guha ubutumwa bukomeye kandi buremereye Leta ya Habyarimana, kubera ko icyo gihe perefegitura ya Ruhengeri yari mu zihariye kandi zikomeye ku butegetsi bwa Habyarimana. Uretse guha ubutumwa Leta n'isi ko RPA Inkotanyi hari kandi ishobora kurwana urugamba, Perezida Kagame yanavuze ko iki gitero cyari kinagamije gushaka intwaro. Twarabaraga yabindi nahoze mvuga twabaraga amasasu, ugasanga umuntu umwe muri magazine afitemo amasasu 10 hajyemo 30 ari 10 ari ufite gusa ukajya ku rugamba ufite amasasu 10 mu mbunda. Ibintu bibiri kuvuga ngo
ayo masasi 10 ufite urwana nawe wenda bafite nija ariko bya bintu navuga kugusha uwo mu rwana ntabwo bikuye kuba bitwara amasasu ijana ubwo bitwara 10 ubwo ifite 10 gusa bigatwara 10 ubwo usigaye ni wowe ubwo worohereje ufite menshi ni wari bu sibyo twara yakoreshaga kugira ngo tubona ndi ntarindi duka twaye dufite twavanaga amasasu murabizi n'ubu munsi mwagiye ku rugamba ugiye ndushaka urwana nawe ubwo birumva nibindi bigenderaho sibyo aha ushaka urwana nawe ugashaka nibyo afite yarwanishaga akurwanya sibyo biriya bibi byawe nta yandi mategeko akurikizwa nta naho bazagutwara mu rubanza ngo bagiye kukuburanisha ibyo ni ibyawe umugaba mukuru wa RPA Inkotanyi amaze kwakira raporo y'ishami ry'ubutasi rye yagaragaza guko umujyi wa Ruhengeri umeze ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'1991 yahamagaje inama y'abasirikare bakuru bayoboraga za batayo zari mu Birunga ababwira ko yifuza ko ingabo za RPA Inkotanyi zatera mu Ruhengeri hagafungurwa gereza ya Ruhengeri bakavana imfungo zari zifungiyemo iyi nama imaze kwemeza raporo y'ubutasi nibwo hise atanga itegeko ryo kwitegura urugamba ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa mbere muri uwo mwaka w'1991 umugaba mukuru w'ingabo Major Paul Kagame yahuje ingabo zose z'amabwiriza zagombaga kugenderaho muri iki gitero cyari gisobanuye byinshi n'iyo mpamvu cyateguranye ubwitonzi n'ubushishozi cyane mu gutegura iki gitero hemejwe ko kizajyamo bataye 6 zagombaga kuba zifite inshingano zihariye kuri buri batayo muri rusange umugaba mukuru w'ingabo RPA Inkotanyi yashyizeho umugaba w'igitero ku mujyi wa Ruhengeri no gufungura gereza icyo gihe wahawe inshingano yari komanda Twahirwa Dodo yari yungirijwe na komanda Kayitare Vidaste bakundaga kwita intare batinya izo bataye 6 iya mbere ari batayo ya 3 yari yowe na komanda Gashugi John ikaba yari ifite inshingano zo gufungura ndetse no kugenzura umuhanda wa Ruhengeri cyanika ndetse no guhangana n'ingabo za leta zari kuva muri ibyo bice indi yari batayo ya 4 yari yowe na komanda Fred Bingira yari ifite inshingano zo kurasa igisirikare cy'ingabo za leta FAR cyamuhoza cyari mu nzira igana kuri gereza ya Ruhengeri indi yari batayo ya 11 yari yowe na komanda Karangwa David bakundaga kwita Kadogo yari ifite inshingano zo gufunga umuhanda wa Kigali Ruhengeri aho yagombaga gukumira ububasha bw'ingabo za leta zari guturuka i Kigali indi yari batayo ya 15 yari yobowe na komanda Kanonura Francis yari ifite inshingano yo kurasa ibirindiro by'ingabo za leta zari ku kirunga cya Gahinga washoboraga kurwanya ingabo zari zigiye gufungura gereza iyi batayo yagombaga kumurasa kugira ngo nubwo yari hejuru yabo ku musozi ntabashe kubona umwanya wo kurasa ku ngabo za RPA Inkotanyi indi yari batayo ya 19 yari yowe na komanda Kamili Ntambara iyi yari ifite inshingano zo gufunga no kugenzura umuhanda wa Ruhengeri Gisenyi aho yagombaga guhashya ubufasha bw'ingabo za leta zari guturuka ku Gisenyi indi ari nayo ya nyuma yari batayo ya 17 yari yowe na komanda Marigenya Fred yari ifite inshingano zo gufungura gereza ariko ikaba yaragombaga kubikora nyuma yo kurasa ikigo cy'abajandarume cya Ejena ibyo byose bimaze kurangira no gushyirwa mu buryo Major Paul Kagame yatanze itegeko ryo gutangiza igitero maze tariki ya 21 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'1991 ingabo za RPA Inkotanyi muri batayo na kubwiye zirahaguruka batayo enye arizo iya 4 iya 11 iya 17 ndetse n'iya 19 nizo zahagurutse zerekeza mu Ruhengeri batayo 15 yasigaye inyuma kuko yagombaga kurira ku kirunga cya Gahinga ikajya kurasa ibirindiro by'ingabo za leta byari bihari ndetse na batayo ya 3 yaciye ukwayo kuko yagombaga gufungura umuhanda Ruhengeri cyanika mu ijoro ryo ku itariki ya 21 ingabo zimanuka ziva kuri Gahinga zigana ku kirunga cya Sabyinyo
aho zashakaga kumanukira zigana mu Ruhengeri. Ariko muri iryo joro inzira y'inzitane y'ishyamba ry'urugano yababereye ibamba kubera ko kugenzura ingabo byari bigoye, ku mpamvu y'uko hari umwijima w'icuraburindi kandi hari ahantu hazitanye cyane. Nubwo umugaba mukuru yababwiye ko gutera Ruhengeri mu ijoro rya 2022 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'1991 bitakunda, ubwo nibwo izi batanye zahise zikambika ku kirunga cya Sabyinyo, zirindira igihe cya nyacyo cyo gutera Ruhengeri. Umunsi wose tariki ya 2022 z'ukwezi kwa mbere, izi ngabo zawumaze kuri Sabyinyo, maze ijoro rimaze kwira mu masaha ya saa sita z'ijoro. Ingabo zerekeje kuri Ruhengeri ku rundi ruhande. Batayo zitari zahuye zari zakoze akazi kazo, kuko ubwo batayo ya 15 yari yarashe ibirindiro by'ingabo za Leta byari kuri Gahinga, ndetse kandi icyo gihe batayo ya 3 yari yamaze kwigarurira umuhanda wa Cyanika Ruhengeri wanafunzwe. Ubwo niko za batayo enye zarimo zerekeza mu Ruhengeri, byageze mu itariki ya 23 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'1991 mu masaha ya saa kumi za mu gitondo bwenda gucya. Ingabo zitangiye gusohoka mu rugano zitangiye kugana mu Ruhengeri, ndetse na buri batayo igomba kujya mu mwanya wo gukora inshingano yari yahawe. Nyakwigendera retired Captain Ndahiro Logan yabigarutseho mu gitabo cy'inzira y'inzitane yo kwibohora kw'Abanyarwanda. Uburyo izi ngabo zamanukiye muri komine Kinigi zagiye zitukwa ndetse zikanakomerwa n'abaturage bari bahatuye. Muri ako kanya ingabo za RP Inkotanyi zikigera mu mujyi wa Ruhengeri, ubwo zari ziri kwegera ikigo cya gisirikare cya Muhoza, zahubiranye n'imodoka ya gisirikare ziba zirayirashe. Urugamba rutangira ubwo. Mu gihe gito cyane bato ya 11 yahise ifunga umuhanda Kigali Ruhengeri, ndetse na bato ya 19 ihita ifunga umuhanda wa Ruhengeri Gisenyi. Ubwo kandi niko bato ya 3 yari yafunze umuhanda wa Ruhengeri Cyanika, ubwo noneho Ruhengeri yari isigayemo hagati itabasha gutabarwa. Ako kanya imodoka ikimara kuraswa, bato ya 4 yahise ikora akazi kayo irasa ikigo cya gisirikare cya Muhoza. Ibi byahise bihinzira bato ya 17 guhita yerekeza kuri gereza. Mu nzira bato yabanje kurasa ku kigo cy'abajandarume cya Egena, ntibyanabatinza bahita berekeza kuri gereza special ya Ruhengeri. Abagombaga kuba barinze gereza bacyumva inkotanyi za RPF zirimo zibasatira, bahise bihungira. Ibi byatumye bato ya 19 igera kuri gereza nta muntu hari wo kubabangamira. Aha muri gereza ya Ruhengeri harimo ibice bibiri, harimo ahafungirwa abagore, hari kandi n'ahafungirwa abagabo. Aha ngaha inkotanyi za RPF zikihagera zasanze kuhafungura ari ingorabahizi, ariko mu mwanya muto ubwo ni nako zahise zitangira guhangana n'ingabo za FAR zari ku musozi wa Nyamagumba wari hejuru yabo, wari hafi ya gereza special ya Ruhengeri. Ariko mu kanya gato inkotanyi zahise zibakubita uruheno zibatsinda. Ubwo ibindi birindiro by'abasirikare ba Leta byari ku musozi wa Mabona nabyo byahanganywe na bato ya 11 yari ifite inshingano zo gufunga umuhanda wa Kigali Ruhengeri. Mu mwanya muto inkotanyi zari zimaze gufungura gereza. Muri ako kanya gereza iri gufungurwa, imfungwa zose zarwaniye gusohoka mu nduru n'ibyishimo ntagereranywa, ku buryo kuri bo ryari nk'ibonekerwa bari barimo. Imfungwa zigera ku 1600 zari zafungiwe muri gereza zahise zifungurwa kugeza ku mfungwa z'umwihariko zari zifungiye mu twumba duto cyane twa za kasho. Izi zari ziganjemo imfungwa za politike zarimo na Colonel Theoneste Lizinde n'abandi barimo Biseruka, Rudakubana, Muvunanyambo n'abandi batandukanye. Imfungwa zimaze kuvanwa muri gereza, buri wese yahisemo gukora icyo ashaka, harimo abahisemo kujyana n'ingabo za RPF Inkotanyi. Muri abo harimo Lizinde, abandi bahitamo kujya mu nzira zitandukanye. Sans distinction ni détenu, que pour moi il n'y a pas de Tutsi, que pour moi il n'y a pas de Hutu, que pour moi il n'y a pas de Tutsi, que tout le monde pour moi est Rwandais ou habitant le Rwanda s'il est étranger. Que donc je ne vais pas considérer la fin de l'enfant comme une fin d'un Tutsi ou une fin d'un Hutu. C'est la fin en point et tout, c'est cette fin-là qu'il faut assouvir. Baje bananga duturanye kandi dukundana, baba bazwa nuko babuze aho bamenera. RPF, RPF turatashe. Umwe mu baganga bari bashinzwe kuvura inkomere ku rugamba yakiri inkomere 62 zarimo n'abapfuye barimo wari umuyobozi wa bato ya 17 yari yafunguye gereza. Ni umuyobozi witwaga Komanda Marigenya Fred nk'uko twabibonye. Ariko uyu muyobozi nubwo yabuze ubuzima yagiye gitwari kuko batayo yari ayoboye yari imaze kugeza umutwe wa RP Inkotanyi ndetse n'umuryango wa RPF Inkotanyi ku ntsinzi y'agatangaza, kandi yagarutsweho kenshi nka kimwe mu bitero byashegeshe FAR.
sibyo gusa kuko nubwo gereza ya Ruhengeri yigaruriwe ariko n'umujyi wa Ruhengeri wari mu maboko y'ingabo za RPA inkotanyi nizo zawugenzuye mu gihe cy'umunsi wose mbere y'uko zisubira mu birunga. Ku rundi ruhande abaturage bo mu Ruhengeri babashije kwibonera inkotanyi ko bari abantu bazima batari bafite imirizo ndetse n'amatwi atendera. Mu yandi magambo iki gitero cyabaye n'umwanya mwiza wo kwerekana ko abagize inkotanyi atari ibisimba ahubwo ari Abanyarwanda kimwe n'abandi, ahubwo barimo baharanira ku Rwanda ruba igihugu kimwe kuri buri Munyarwanda mu burenganzira bumwe. Igikuba cyahise gicika mu butegetsi bwa Perezida Habyarimana Juvenal kubera ko Perefegitura ya Ruhengeri yari isobanuye byinshi ku butegetsi bwe. Mu gihe inkotanyi zarimo zisatira gereza ya Ruhengeri, wari umunyamabanga wihariye wa Perezida Habyarimana Koloneli Elisagatwa yahaye amabwiriza Lieutenant Koloneli Charles Uwihoreye wayoboraga ikigo Egena mu Ruhengeri ngo yice imfungwa zose zari muri gereza spesiyali ya Ruhengeri, ariko undi yaramwangiye amubwira ko ibyo byaba ari ibyaha byibasiye inyoko muntu. Iki cyemezo Lieutenant Koloneli Uwihoreye yaje kukizira kuko nyuma y'iki gitero yafunzwe ashinjwa kuba atarashoboye kurinda umujyi wa Ruhengeri, nyamara yaziraga kuba yari yarasuzugwe itegeko rya Sagatwa ryo kwica imfungwa. Ntibyanatinze kuri uwo munsi w'igitero wa tariki ya 26 z'ukwezi kwa mbere nibwo yafashwe ajyanwa muri gereza ya Kigali, abari n'ahafungirwa za gufungurwa tariki ya 3 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka w'1992, cyo yazize ngo nuko atumviye shebuja Sagatwa ngo yice imfungwa zose. Ndetse uyu Wihoreye yabigarutseho kenshi mu butumwa bwe, cyane ko n'abanditsi n'abashakashatsi benshi babigarutseho cyane. Gusa n'ubundi Leta ya Habyarimana nyuma yaje gufata bamwe mu bari bafunguwe muri gereza ya Ruhengeri banze kugera n'ingabo za RPA inkotanyi cyangwa batarahise bahunga. N'ubundi bafashwe bose barishwe. Ibi byagarutsweho n'umwanditsi Andrew Wiles mu gitabo cye yise Stepped in Blood. Ndetse nanone ni muri icyo gitabo Andrew yagaragaje ko mu gihe Ruhengeri yari irimo yigarurirwa, abategetsi bakuru muri leta bahaye amategeko abasirikare yo kurinda imitungo y'akazu mbere y'inyungu rusange z'abaturage kuri benshi. Batabategetse bo muri Leta ya Habyarimana bari nk'abakomisiyoneri mu gihugu cyabo, bati ni gute utegeka abasirikare kurinda imitungo bwite yawe nk'aho wakarinze igihugu cyawe. Ingabo za RPF zasohotse mu mujyi wa Ruhengeri nyuma ya saa sita zisubira mu birunga zifite byinshi zari zivanye muri uyu mujyi, harimo intwaro n'ibindi bitandukanye byari ibyangombwa kandi by'ingenzi ku rugamba. Iki gitero mu Rwanda cyatumye mu baturage imbere mu gihugu abantu bongera kumenya ko umutwe wa RPA inkotanyi ntaho urajya ahubwo urugamba rukomeje. Twikoza Ruhengeri tubohora ababoshye, abenshi bo muri bo bataha mu nkotanyi nka majoro Lizinde komanda Biseruka Muvuna Nyambo n'abandi. Oye nkotanyi Kagitumba. Kuri iyi nshuro Perezida Habyarimana Juvenal amagambo yashize ivuga bimwe byo kuvuga ngo inkotanyi n'abajura n'abambuzi bitwaje intwaro bakora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi aramanjirwa, kuko kuri iyi nshuro RPA inkotanyi yari yerekanye ko ari igisirikare gifite impamvu ya nyayo yo kurwanira ibyo. Byahise bituma na leta zimwe na zimwe zo mu isi ndetse n'imiryango mpuzamahanga batangira gutekereza kuyitega amatwi zikumva ibyo RPF inkotanyi isaba. Ku rundi ruhande, iki gitero cyongeye kwerekana ubushobozi ntagereranywa kandi bwe kataraboneka by'umugaba mukuru w'ingabo Major Paul Kagame wari umaze gusimbura General Fred Gisa Rwigema kuva mu gitero cyo mu kwa 10 mu mwaka w'1990 kugeza muri iki gihe cy'igitero cyo mu Ruhengeri. Abantu bari batarasobanukirwa neza umuyobozi w'urugamba w'agatangaza wari umaze gusimbura Fred Rwigema, ariko ahangaha igitero cyerekanye ko RPA inkotanyi zari zifite umuyobozi wa nyawe ku rugamba, kandi iki kikaba ari ikintu cyangombwa ku mutwe wa gisirikare uri kurwana intambara za kinyeshyamba. Nyuma y'iki gitero urugamba rwa RPF inkotanyi rwatumye igisebo cyo gutsindwa kw'ingabo za Leta y'u Rwanda FARC kiba cyinshi icyo gihe, maze nk'aho zagahanganye n'abazitsinze zahise zihugira mu kwica abaturage bo mu bwoko bw'abatutsi b'abagogwe muri perefegitura za Gisenyi na Ruhengeri cyari gisa no kwihorera. Iki nacyo cyabaye ikimenyetso cy'ingengabitekerezo ya Jenoside yari imaze kwimakazwa na Leta y'u Rwanda yo kwibasira abatutsi mu mugambi karundura wo kubatsemba bitwaje urugamba rwo kubohora igihugu rwa RPA inkotanyi. Gusa ibyabaye byose iki gitero cyaramenyekanye kandi kigira uruhare rukomeye mu migendekere y'urugamba rwo kubohora u Rwanda. Iki gice cya kabiri ku biganiro by'uruhererekane byihariye bigaruka ku mateka y'urugamba rwo kubohora igihugu ngisoreje aha. Byinshi nagarutseho muri iki kiganiro bijyanye n'urugamba rwo kubohora igihugu byavanywe mu gitabo cya nyakwigendera Retired Captain Ndahiro Logan yise Inzira y'inzitane yo kwibohora kw'Abanyarwanda
ndetse n'andi makuru navanye ku ngoro ndangamateka y'urugamba rwo guhagarika genocide iherereye ku nteko ishinga amategeko y'u Rwanda iri ku Kimihurura. Reka mbashimire mwe mwese twabanye muri iki kiganiro naho butaha mu bindi biganiro. Iki kiganiro mwakurikiraga cyateguwe na Bizimana Christian, giye gitunganyije mu majwi nkanakibagezaho nitwe Eric Safari. Mwakoze cyane, Imana ibarinde. Muri uko kugarwana urugamba rwo kuboza igihugu hari ibintu byagiye bigaragara buri gihe byaduteraga imbaraga, byatwibutsaga ko tugomba kugira ikintu cyitwa urukundo, gukundana no gukunda igihugu. Twagiraga ikintu cyo gukunda igihugu, wageraga ku gasozi mwaharwaniye watekereza mugenzi wawe wakomeretse cyangwa wagize, ariko ukavuga uti nibura aha naho turahageze, ubu nabwo ni ubutaka bw'u Rwanda. Icya kabiri ukishimira kubona abanyarwanda ubuhuje bagarutse mu ruhande rwawe. Ibyo bintu byaradushimishaga cyane. Hanyuma nanone tukongera tukagira mu byo twakoraga abantu hangaha, iyo turi ahangaha tugira imyemerere itandukanye mu buryo bw'amadini, ariko muri RPA imyemerere yacu aho twaguraga impanuro hari kuri 8 point program za RPF. Hari harimo ikintu gikomeye cyane, ubumwe bw'abanyarwanda. Ubumwe bw'abanyarwanda cyari ikintu buri gihe twaririmbaga tugatekereza. Ego dutanze no kurugira Rwanda, utatsi ryo tuze n'amahoro adakuka. Neshi tukarugira icyezi kirera abanyarwanda n'abanyamahanga bakarutanaga bakarwita isizi risengereye. Tukari tura mu ngoro ya kanyarwanda, tukari sasa neza ahingabe yakunze cyane. Uw'ingabo zirukesha kavugira inganji, ku Rwanda rutsinze amacakubiri. Niyari umushinzi kamugororera, muhe tudasubiye kuvuna impuruza. Mauti datiwa rugaruye rutemba shenye, muwaza watuzaniye kudatana watuma kurwacu buzira iherezo. Niyaduhanze tuyihakurize. Ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga, reba nk'umwanya ubu maze muri telefone. Mwese muvuga mufite ayahe makuru da? Reka mbabwire, ntimufite interineti? Nimusure Insinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu, mwungure ubumenyi. Ntimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. Insinzi TV, isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha.